tugiye kubasuhuza nyuma yo kuba Kadir ndetse abagizi bacu inshuti zacu abantu umunsi ku wundi rero tumaze iminsi tutabonana tumaze iminsi dufite ibintu byinshi tumaze igihe tuguze ariko ntabwo twabibagiwe uyu munsi rero twagarutse kugira ngo twongere turebe dusubukure aho tuba twasubikiye ibiganiro byacu byashize nk'ibisanzwe rero ntabwo tujya mu bintu byinshi tubereka ikintu cyitwa baga cyangwa hamburger ko mushobora gutegura hamburger hamburger ni ururimi rw'abanyamahanga ariko mu buryo bwagenewe abantu bafata amafunguro cyangwa se batunganya amafunguro yitwa gutyo hamburger cyangwa se hamburger ikaba rero igizwe n'ibintu bibiri hari icyo bita beef burger ariyo inyama zo kureba hano inyama yacu ari viande hachée yiseye iyi nyama rero turayikora tukayiha ibirungo byayo twayirangiza tukayifayinga ku ipanu nyuma yaho tugakora asezemema ya vegetables nazo tugenda tuzireba no kuvangamo iriya rero ni ipura nziza ni ibyo kurya byiza byujuje intungamubiri zose birimo imboga rwatsi zirimo salade hakabamo inyama hakabamo n'umugati bipera umugati niwo bita burger bun na beef burger tukabikombayininga tugashyiramo salade kuri akenshi umuntu abanyamerika cyangwa se abantu bo mu bihugu by'uburengerazuba bw'isi bakunda kuzikoresha kenshi ibyo kurya babifata mu rwego rwa post cafe bifata nka lunche bifata nka dîner bifatwa ahantu hose impamvu rero kibitera ni iki ni uko ni ibyo kurya bitera imbaraga gute ushobora kurya imirimo myinshi kandi bigatwarika birafatika ni ukuvuga ushobora kubifata cya gihe uri mu kazi par exemple umushoferi ushobora kubifata uri umukanishi ushobora kubifata uri umwubatsi uri mu kazi k'imbaraga gasaba imbaraga ugafata ya baga yawe ufata mu ntoki ukayifata ukagenda uyirya uko irimo byose irimo inyama irimo imboga irimo ingano ariyo farini ikoze muri ya migati ugasanga rwose ukoze akazi kawe ufatishije juice ufatishije agakofi niba ukabashije ushobora kunywa n'amazi ushobora kunywa fanta ibintu bitwarika bitekawe ibintu bitwarika neza kandi bibikika rero niyo mpamvu twifuje yuko twakora ikintu cyiza umuntu wese ashobora kwifashisha uri ku rugendo bikagutera shemu cyangwa isoni zo kuba warya mu nzira warya ugenda warya ukora ushobora kuri muri ofisi itabaga yawe ugafata mu ntoki uko uyiguze ari iteka bakuzaniye cyangwa se mu buryo bwose bworoshye ukaba wayifatwa y'ibyo ugenda cyangwa se ibyo ukora niyo mpamvu twifuje ko twakora iki kintu ko cyafasha abantu benshi abakunzi bacu bari telefone barabisaba impamvu gitari ko se ko tubona hambaga iri tugasonari iribwa n'abantu benshi ku isi kandi kubona n'abantu benshi kandi iribwa n'abakozi n'abantu ubona bafite icyo gukora n'ibihugu tukabikora biroroshye kubikora ibiyikoze ntabwo bihenze cyane ibintu byoroshye kandi ni ikintu cyafasha buri wese no kumenya n'urikora kuko umuntu asohoka kujya kurya hambaga tugiye gutangira tubanza tugafata igitunguru cyacu cyangwa se kate twandika igikate gitoya fata rwose igitunguru ni uburyo ufata igitunguru gicokinze kandi wagisubiyemo gigatera rimwe ugafata utuntu duto rwose
benshi batinya gukata igitunguru cy'umutuku cyangwa kiryana, kuko igitunguru cyiza, igitunguru gihumura, igitunguru cyoza amaraso yacu, cyangwa se iyo tubiriye akenshi ibitunguru buriya bigira intungamubiri mu maraso kubera ko biyungurura amaraso. Niyo mpamvu rero abantu usanga abantu benshi bakoresha ibitunguru cyane. Mu mahambaga rero haba harimo ibitunguru bibisi, haba hari inyanya mbisi ziri fresh, haba harimo leti cyangwa se salade, ugasanga hari abantu batari babasha kubona umwanya wo kujya kwicara hasi ngo barye salade, ariko iyo abivanze akabivanga n'iyo nyama azi ko ukuntu bimeze, usanga bifashe cyane. Ufashe igitunguru kimwe tugishyira aha, rero abantu benshi iyo bagiye gukata seleri bakoresha ibibabi gusa, ariko tuba dukeneye zino tije. uriya seleri ubundi ni izi tije tuba dukeneye ukata butoya, ushaka kuri seleri wakoresha utuntu twa koriyandre cyangwa se n'ibyo bakunda kwita daniya. Ni ngombwa kujya muri seleri kuko iyo ifite biba byiza kuko karahumura cyane. Ndangiza ndafata amagi abiri, ahangaha ufite mu kiro cy'inyama ukuramo 1/2, ku munyu urimo akunda bake, ufata akantu bita paprika, turimo turasezona icyo bita asezonema, ni twasezona bya birungo kugira ngo ya mbaga yacu zo kuza afite icyanga. akantu bita white pepper nako urakabona, ni poudre, ushyiramo gake, akantu bita bicarbonate ni agaproduit chimique iyo ugashyize mu nyama bituma inyama yawe ishya neza, hakuno ushyizeho hariya kandi gashya vuba. noneho turakavangamo bicarbonate ni uko yitwa, ari nziza cyane mu nyama kuko ituma zoroha kandi inyama zigashya neza. neza agatungurusumu nako natopinze bashyiramo utuyiko tubiri, afata olive oil, olive oil, amavuta meza urabona, agasoya sosi gakeya noneho ugashyiramo, bikaba gahagije. ugafata udukide magi tubiri
Turabamo turangije gukora icyo bita assaisonnement, hagakurikiraho no gushyiramo agashapirire. Shapirire nibyo bita ngo ni bread grams. Iyo niyo bita bread grams. Umugati uko wafata wenda taratine ebyiri za pekupe ukazivungura n'ishapirire yumutse, warangiza ugafata bya bintu byose uko twabigize ukabivanga sasa. Kubivanga bisaba kubivanga neza, inyama ikaba pate. Muri ko banayita iyo imaze kuvanga ibintu byose yitwa pate nayo, kugira ngo yegerane. Kubera ya magi na shapirire twashizemo ari gutuma inyama yegerana neza. Fatane no tuyikubite. Iyi rero ni ubwoko bumwe bw'inyama, ushobora kuba ari inyama ya beef cyangwa se y'inka, ushobora kuba n'iy'inkoko. Tugira n'iza veg ku bantu ba diabétique cyangwa se abantu ba vegetarian. Ubwoko bwinshi. Iyi burger ikagira amoko, kagira bita simple, kagira n'iyo bita king burger. Rero Milanova Cooking Academy kwigisha ikintu cyose, kandi ibintu dukora dufitemo patisserie boulangerie nziza, umugati mwiza ugezweho, umugati utasanga ahantu hariho hose. Ushobora gukoresha reservation ufite anniversaire, amakeke, ama wedding, amakeke, ama anniversary cakes. Tugana ushaka kurya neza kuri delivery turayifite, tukudelivaringira. Ushaka ko tukwigisha guteka kandi nabyo turabikora, n'ibyo turi gukora ari online ari na live. Duhamagara kuri iyo nimero, ukora gusa gukora subscribe, ukora comments, kandi igitekerezo cyawe ko wifuza twazagufasha ku bundi bumenyi. Kubera ko turashimira abantu bajya batwandikira, abandi bakaduhamagara batari ibyo tumaze kumenya guteka tubikuye ku rubuga rwanyu hano muri Kigali cyangwa mu Rwanda. Cooking Academy yiyemeje gufasha abantu kugera ku bumenyi runaka. Ubu rero turangije ya pata yacu, urabona ko koko irafashe, nkorazi urayibona, ni inyama rwose nziza byose, nabona ko taroka nuko witekerezaga. Reba neza nka pati, ko n'undi bayita pati neza. Kiza kwereka n'igitangaza cyayo kiza, uraza gusanga iyo ihiye igumya gusa gutya. No tugiye kubumba nyuma. Kuyitunganya uyihe forme ya burger. Ubundi burger ni ikiryo kiri mpuzamahanga, byiza pe kandi byibashye bya gisirimu, kandi buriya gusirimuka ni mu mutwe.
urabona ko nta bintu bihenze, ni ibintu bisanzwe. Za nyama usanga tuzirya twazitogojeje cyangwa twazitetse bya n'ibya kinyarwanda, ariko ushaka kuyihindura ugahiteka nk'uko n'abandi bantu bose bayihuriyeho, byoroshye, itarimo amagufa, atari nk'iki. Ubundi gira etape eshatu. Etape ya mbere ni mixing, ariyo iyi ngiyi tumaze gukora. Etape ya kabiri niyo tugiye kugira ya kwiso yo kuyitekamo. Etape ya gatatu ariyo ya nyuma niyo bita asuzumema, nanone twasuzumna za vegetables. Nuko ya 500 gram twafashe ikiro cy'inyama ziseye, tuyikuramo, tuyikatamo kabiri, tufata half imwe turayisiga, tufata indi half tuyishyiramo les ingredients twashaka gushyiramo. Akenshi dukoresha herbs ziri fresh. Noneho rero etape ya mbere yarangiye. Bagacu yahiye, iyo kwikura twagiye kuri etape ya kabiri yo gukora bya bitunguru n'inyanya na za mboga zo kujya muri ya baga yacu twahishije. Ukoresha uburyo ibitunguru ukata slices, ariko ikaba ifite pese nto cyane rwose. Nawe urabibona. Ni igitunguru ukeneye, warangiza tugishyira ku isahani yacyo gusa, tugafata igisebo n'inyanya, no kujya kwa kundi zigomba kuba bironze byose bisa neza. Tugashyiramo vinegere, amazi meza, kandi amazi yazo tubirongesha kenshi. Dushyiramo, dufata amazi meza tugashyiramo aka vinegere tukabirongeramo, kubera ko imboga ziba ari mbisi zigomba kuba ziri clear. Dufata za nyanya nazo tugashyira ku indi side. Etape ya mbere ibirangiye, ngafata mayonnaise, ketchup. Nako dufite mayonnaise na ketchup. Ngafata mayonnaise, kongera ketchup, twita sauce cocktail. Cocktail sauce, ketchup plus mayonnaise. Biba bitera cold sauce, n'amasosi ko aba akonje akenshi akunda kujya ku mabaga cyangwa se ku masalade, kubivanga. Ketchup bakora tomato sauce. Tomato sauce ikoze muri tomato, bagafata na mayonnaise ikoze muri vegetables oil, ibisinga. Uriya biba 50-50,
isosi ukayishyira ku ruhande nayo. Kuba mfite imigati myiza ahangaha. Aha rero mfite icyo bita lettuce. Leti urabona ko dufite leti nziza. Twebwe nka Miranova rero buriya umwihariko tunazihingira. Imboga nyinshi dukoresha muri resitora yacu nizo twihingira. Dufite famu y'inkoko, dufite famu y'imboga, ubona ko ngo turabyikorera. Iyo turangije twata za leti zacu tukazishyira nk'uko twazibona zimeze neza, zishyira hano tubyuze at least ibibabi bine bya bindi byiza nyine urabona ko ari ibibabi. Twarangiza rero tugafata ya olive oil nanone again nagarukamo, dufate vinegre. Ubona vinegre turafata dushyire kuri bya bitunguru byacu. Biza gushyira mu tungo ko bikase neza tabitandukanyije muri slices. Bashyira no kuri za tomato zacu. The same time tugafata olive oil ibona tugashyira nanone kuri bya bitunguru kujyamo neza rwose kugira ngo uze koroha. Tuba no gusharira ibona ubutana za leti sasa tukaziha olive oil. Zo ntabwo uzishyiraho vinegre, uzishyiraho vinegre zitazibabuka. Vinegre bizi narangiza tuzifata za leti namaze gusuka ya vinegre uzegeranya neza yose ubona ko iriho olive oil. Ndibaza ko tangiye etape nziza. Ibitunguru byacu biriho vinegre, kabaho olive oil, inyanya the same. Dufite sauce yacu sauce. Noneho twaje tufata umugati. Iyi migati nayo twikorera ahangaha. Kuri imigati myiza no kuri umugati mwiza wa baga. Ubona imigati ibiri fresh isobanutse. Ubona tukafata umugati wanjye aho fata icyuma cyo guta kotosi mu mugati. Kotosi n'icyuma fata umugati ari mu umugati. Fata umugati wakoze gutya. Ukata as professional. Ubona ushyira ku ruhande. Noneho bitewe n'uko nyine nashaka gukora iyo bita king burger. King burger rero ba king kubera iki? Kubera ko iri double, byose biba biri double. Ndayifata nkata ikindi gipande singira zajyamo ipande bitatu n'umugati. Nindangiza nawe bihagarara aho ngaho ndakurikizaho iki ndafata blue bands ni breba. Noneho fata wa mugatanya usige ka breba gusa neza mushyira ngaha natozo. Fate cyagipande kindi nakimwe kwa kundi cyo hejuru ushaka gushyira hejuru. Ata gipande kindi tuzo gushyira hagati nacyo cyo nyisige. Nindangiza njyana ku ipanu ngiye gushyira ata gipande kindi cyo hejuru. Wako ari kimbaga iraba ari double. Double rero iri mu gati wo hasi uno hagati uno hejuru. Uno urebe ku mugati wahindutse uno ku mugati wabaye mwiza. Nagura sawa. Very good. Umugati wanjye wabatse. Etape tugezeho iyo kwasizana
kandi tumaze kubona za kibara zacu ngizi za salade zacu ngizi za baganizi ubundi tugiye gukora no hamburger nyirizina. Hamburger tuyikora gute sasa? Tufata wa mutabanza umugati wo hasi wa wundi banza nguyu seje yawo niturangira dufate ya cocktail sauce twabonye twakoze tuyisige kumbaga ikubahaye cyane buriya kunungamira nyinshi hano bari byo kurya byuzuye tuzafate ya reti cyangwa se tatwe cyacu cya salade ni gutya dufate cya gitunguru kirambureho twakize salade igitunguru nacyo ko kirambuye neza cyo kurusa parita tugitera uko twagiye tugikata neza rwose kugira ngo imashini yikase dufite igitunguru gihagije nazanya nako zikase kwa kundi zose ziri slice cyangwa se round tuzirambureho neza urabibona iyi salade iruzuye ndahiza afate ya nyama sinyishyireho hano rero dufite icyo bita cheese slices ni fromage ibintu bazikunda udakunda fromage nta kibazo uyikunda dushyiraho fromage tuyishyira kuri umugati gutya noneho imeritingi gatoya tuyigarura tuyishyiraho yego ifashe ya cheese sliced nkayishyira kuri ya burger y'inyama cyangwa se ya beef burger noneho irameritinga ese n'ishonyesha gatoya tuyivaneho ubona ya merited ipano yorohe niturangiza tuyikureho nafo utwaba dushyira mu microonde ushobora dushyira mu microonde aho dushobora kubikora kugira ngo wenda abantu bose dukora mu microonde cyangwa se tubifite abone uko nawe bayikoresha yafate nayo nyishyire kuri ya nyama yacu ifundi hanyuma turangiza turafata ya nyama twongeye dushyiraho hejuru ya nyama twabanjeho dushyiraho indi cocktail ibisige kabisa fata indi leti kandi ikindi cyari dushyiraho urundi runyanya dushyiraho n'indi onyo munsi y'igitunguru yego niturangiza ahangaha tuba wa mugati tuwushyireho hano hejuru tuzane indi cocktail dusigeho iyi ni king burger iyo ushaka gukora simple ukora iyi nyama imwe ugahita ushyiraho imboga aha rero twakoze noneho double iyi ngiyi ni double tugiye gukora dushyizeho noneho double turangiza kuri double yacu turazana wa mugati dushyire hejuru yaho wabonye ko ari double uvuga ngo ibaye gutya ibaye simple ari imwe ibaye simple kabiri yabaye double yabaye rero king burger ni king burger igomba kuba imeze noneho rero turasezona turagiye kwiha ifiriti tukafata za chipsi akenshi baga ntabyo ko akenshi no kwishwa chipsi n'umwihariko wazo ugashyira ku isahane yasizomye nayo
Bako bose ubundi ya sauce yacu iyi sauce toujours niyo bayirisha tafata sauce yacu twarure dushyire mu kantu gatoya nk'aka ngaka hose dushyire ku ruhande hano fura yacu ubu yabonetse ni by'ukuri rero abantu twatagiranye Mirondoka Cooking Academy turabashimiye cyane bakoze urugendo rutoya kandi rurerure cyane mu by'ukuri twigisha uburyo ushobora gukora mbaga cyangwa se uburyo ushobora kuzamo Mirondoka ugashobora kutunganiza iyo mbaga nawe kuba wayikorera iwawe kuba wayikorera aho ariho hose ukabona igihe cyiza ushobora kugenda ugafata imbaga ukayishyiramo itekawe na chips zagashyiramo itekawe wagera mu modoka twere imodoka ufata imbaga yawe ibiribwa chips koza amasosi kato twese kugira neza rero ni nziza ni byiza tukayikora bagafata amazi bagafata umucanga bagafata indege bagafata abantu bose n'abandi wawe n'inzira y'umuryango wawe bafite umuryango wawe hano bari ko bifite ikintu cyose bifite imboga bifite inyama bifite umugati bifite chips bifite mayonnaise bifite ketchup whatever rero turabona gutya uraza kubona kuri ekara yawe twamaze kwishyiraho gashyiramo ingendo zose twagiye dukoresha nzi ko bwishime wakwishima kuri community ufite ikindi kintu ukeneye gukorera ejo hazaza cyangwa se ejo ukeneye kumenya turi hano kubera wowe kandi nawe warwira twebwe watukanye urakoze cyane barashimira